Ndagushuje cyane rero wowe turi kumwe, wowe uri kuri Master Chef TV 2, nguhaye ikaze. Kora subscribe kugira ngo video zose zizajye zikugeraho, kuko burya iyo turi kumwe biranezeza cyane. Uyu munsi rero tugiye gukora salade yoroshye cyane rwose, uzayikora uzagerageza, izaba iryoshye cyane. Igizwe n'ibi bikurikira, ibi uri kubona imbere yawe. Hari ibitunguru cyangwa se igitunguru kimwe, concombre, red pepper n'inyanya. Red pepper ni ya puwavuro iba itukura, ahantu hose wazibona rwose, kuko ziba ziryoshye cyane, ziraryoha cyane. Fata rero concombre zawe uzikate gutya, kugira ngo urabibona twihuse, ukazishyira mu gisorori cyawe, ukazishyira mu gisorori cyawe rwose cyiza, ugahita wongeramo ibitunguru byawe by'umweru wabikase kuriya, kuko burya salade ni iba ari nziza cyane cyane, ariko cyane, kuko ni nziza ku mubiri wacu. Shyiramo rero ya red pepper yawe cyangwa se ya puwavuro yawe itukura, ahantu hose ziba zihari rwose, ntabwo zigoye, ziba ziryoshye, ziryohereye cyane. Uzagerageze uzambwira. Uri kuri Master Chef TV 2, njye ndi Master Chef John nkuko bisanzwe. Ongeramo inyanya zawe rero wazikase gutya nazo, urabona ko ni salade itagoye cyane rwose, iroroshye. Vanga neza kuriya, uvange cyangwa urabona ko isa neza, kandi iroroshye, nta bintu by'ibirungo byinshi birimo, imeze neza. Shyiramo rero black pepper, ni akarungo keza cyane karyoshya salade, gashyiramo gakeya cyane kugira ngo salade yawe ize kuba imeze neza. Shyiramo rero n'akunyu gakeya kugira ngo salade yawe iryohe. Nari Master Chef John nk'uko bisanzwe, kora subscribe kugira ngo video yose izajye ita ikugeraho. Urabona ko isalade yacu rwose itagoye kuyikora, ntabwo bigoye cyane rwose, uzajya ugerageza kugira ngo urye neza. Yivange, uyivange, kugira ngo urabona ko iteye appétit. Bon appétit, bon appétit. Bon appétit, imeze neza cyane. Wayibonye, imeze neza cyane. Kora subscribe.